Ifandwa TV Factory Wandwa Magana TV ubwitange mu mihigo ibigwi by'akarere ka Rwamagana reka mbabwire nge fite ubwira sinaryamana uyu musango usobanutse mu nganzo mvuge amateka nshyiraho inganzo ngamije ingamba z'ibigwi byawe reka nkuratira abatakuza basanzwe bo barakuzi nibo nakuyeho aya mateka yo kukurata uko nakubonye njya kugukunda aho nabikuye n'imico myiza ntiwayiciye kuko gucunda bitacitse gira inka yakwiriye abanyarwanda inzoka yabwakira kendera dore ko bagukundaga kuva kera najyaga numva amagano utunze amabuga meza yo mu buganza no mu bigabiro by'abakera ndavuga abami hamwe rukara yatanze urugero rwiza atatanya batadukunda hangara ibyo kubarwanya biba amateka ku isi yose kuko dukunda igihugu cyacu ikindi ni uko bahavugaga inyambi inyana z'inyanyagira mu rwuri hari urwererane rw'inyange zigwa bibyeye amanywa y'ihangu mu ruhongore zihogomba imitavu itoshye amatari menshi n'ubu ni uko nabonye imanzi imwe nagitera urutijana imara agahinda rugaragara byumva umunyenga rukarangira inkera imihigo rubuzinduru guhumeka rutameshwa n'izi ibigwari bugondikazi rusha ku isi imihigo erega hahoze n'abahinde batari abahinda ngo bajye iwabo iyi leta itarahaza ngo maze ihuze ikiremwamuntu sinjye wabonye nkugera impande impundu nyinshi nzivuza urwunge impano yanjye niko guhimba umuvugo nk'uyu wo guhimbaza uko nakubonye sinzacuka kuvuga ibyawe keretse umwuka waheze mu nda cyangwa Yesu aje kunjyana kuvuga ibyawe ntibintera isoni isano y'ubujiji ni uguceceka kuko isumba byose yandinze kuvuga impuha kubwitange sinabitekereje mbitozwe sinabyigiye mu mashuri ni ubushake n'ubushishozi bwo kudashaka guhisha ibyiza ngo mbimenyeshe n'abahandi badusura ubutahasiba amadovize asigara iwacu mu kwibohora erega Rwamagana ya none si yo ya kera keretse utazi kurora neza ngo anezezwe n'ibyo arebe maze akurata kuvuga ukuri uko bakuvugaga siko nkubonye kuko birenze imvugo z'abantu uri n'icyicaro cy'igicumbi cy'iyi ntara ntarama ntara kanyivuga imyato kuko yantuje ntari gakondo ngo njye nyisingize ubudasiba kuko umusaruro wiyongereye iyo nkureba ndi ku ndengo birandenga ndi mu kigabiro cyo mu bakemba mbona hakeye ndi ikigabiro cy'umujyi wacu nirebera Nyagasenyi na Nyarusange ndera gishari ingana uruhunda ntarama ntunga na kadasungwa ndewe wafunzwe njya ku rufunzo kurora ubwiza muha zitatse kwibohora nyuma y'amarorerwa ya jenoside ibikorwa byawe birakuranga mba ndora amashuri n'amashanyarazi ndora amashyamba n'amashyo y'inka ndeba inganda n'amahoteli ndora amafamu n'amafaranga ari mu mabanki no mu maduka ndora amatorero n'amadini amazi meza imigezi myinshi n'ibidukikije birarindwa inyubako nziza impande zose mu mujyi haraguka buri munsi mbona amataje atari makeya n'amatara atamirije imitako mu matafari n'amatara asatuma udatemba n'imihanda iharuye neza iyo urebe garugana mu cyaro ujya kure cyane uri kuri arete ku gitoki urakererwa ute utitaye ko bworobye kandi utaha ikantarange ureba ubwiza bw'aho hantu kabone Rwamagana dutsinda ntitwateye agati mu ryinyo ngo turyamane ibyo turiye tutabibyaza umusaruro dore agatsinda dufite intore z'intateshuka ku nshingano ntibatsimbarara mu biro byabo ngo batege ko baza kuharasanga siporo yabo mu bisambu kuko kuri tere ntibahatangwa nta soni bibatera kuko bitanga umusaruro na serivisi inogeye bose urugero ntanga ni sosiyare wo mu karere yanga akarengane mu miryango nta buryarya agira mu bantu dore ko asobanutse ntasubiza inyuma umusobanuza ariko ni igihe bifite imvano itavugwa n'umwe uturutse ubukuru bucya wakwiriye hose meya nabonye maze agahinda yanga inda n'inazirana nonoswe ni umuvugizi ugira umurava yanga umugayo ni isoko idudubiza ubusabana n'iseko y'abasizi ni igisubizo cy'abamusanga hari icyifuzo mpora mpimana icyampamagura agenda nkazenguruka akarere nkajya ntaraka nkavuga imyato akampa inkunga nkakaza inganzo ingabire yanjye ntidohoka ibyo nabaratira byo ni byinshi none amaguru ntayo mbaye nsumbikiye ahangaha nibiba ngombwa nzasubira nsubukure umusizi w'inganzo Gakwavuga Gaspard murakoze umuvugo witwa humurihangane nimwihangane yemwe abahuye n'amahano ya jenoside yakorewe abatutsi 94 nimunyemerere mvuge uko mbizi inkomoko ya jenoside mfite ubushake hari impamvu impano yanjye ntiyabihishe kuri leta zabanjirije ibi ngiyi
ibibi byaravugwaga bakumvira amashyi menshi akavuga urwunge byarakorwaga bareberaho kubihosha bakabishima babishishikariza bari batoya kuri iyi leta siko biteye ngo biteshe ubuzima abantu byaranshavuze sindimo gutegura indi genocide ndimo kwibutsa kuyirinda ingaruka zayo zituri nabi niyo mpamvu mpagaze nkaha ntera kamo nkavuga cyane ntera ubwega ngo genocide ihere burundu reka mbihera ubuhamya mwumve ibyo mbabwira ni amateka atuma twibuka ibyabaye tukabirwanya uko byagenze bijya gucika byarabanje bica amarenga yo kurenganya abanyarwanda ahari urugwiro hagwije ubugome bwinshi bwo kwishimira kurya iby'undi ndangagaciro biraducitse kirazira ntiyaziririzwa maze bakadutinyira uko duteye mbega ishyano mbega akaga kazanywe n'abakoloni ngo bazengereze uru Rwanda bishakira inyungu zabo amoko adasanzwe bakayarebera ku mazuru no ku mubyimbo uhagaze neza no ku mpfundiko nini cyane no ku butunzi bw'inka nyinshi barayahanga ngo ahora ahanganye buri teka barabatoza 5-9 bakeba amajosi umuriro uraka amaze aratwikwa haba umuyongo umwo turacumba mu bicu hose ikirere umucyo urahunga kibera icuraburinda amanywa y'ihangu abarokotse batatana ibihugu byose barabikwirwa no mu Burayi hariyo benshi byabaye inkomoko yo kudutanya turatangira turaryana uburyarya buradukwira ukuri gucika ku nkomoko ngo uru Rwanda ni ruto cyane ari uko batazi gukwiza ubutaka bwarwo muri 90 inkotanyi z'amarere zifata umwanzuro wo gutaha kuko bari barambiwe mu buhungiro ba bategetsi ba kera barasubira basubye amaguru basiba amayira bariyeri barazikwiza imipaka yose barayifunga n'amafunguro arahagarara dore ngo amoko amashyaka menshi bibona umwanya wo gukoreshwa bahabwa inkunga babona intwaro isoko riraguka mu mahanga imbunda zabo ziragurishwa imipanga yabo ibona agaciro amacumu hose acumbwa neza amahiri intusi ziragatura amafaranga agura amafuni amafaranga agura amafuni maze ubwonko buragatora ubutaka bwose buranetera nkabura ituze mu bahatuye imishyikirano no muri Arusha byaranze abo muri Senide barataha bitotombera gutebuka ngo batabara bari mu kaga umutekano utakiharangwa mu gihugu cyose biradogera baratakamba inka ziraribwa barazitemba hirya hino barimo kwicwa urubozo cyane bashira ubwoba no mu nsengero biracika abana b'inyange bati mutatane muvuga moko barabirwanya agatsiko kabo baragatsemba bapfa gutwara ababyeyi babo bagirwa incike ikibikubwira dore agahinda dore ngo induri iravuga indwanda indangamuntu ari ibiteye itesha abantu ubuzima bwabo kubwo imiterere y'uwaturemye ibibondo barabitsemba ababyeyi bafatwa ku ngufu bidakwiye babakwiza sida butitse ingaruka zayo nizo turwana nazo dore ngo umubano mubura amara abantu inzira karengane zisakara imisozi yose amaraso menshi anyanyagira ibisambu bibi gisuma hahinduka isibaniro ry'amasasu agata barica yitwa icyitso baramuhwanya abanyamahanga bareberaho kubihosha bakabakwena babaha imari ngo n'iminwari Romeda rero abona bicika biramucanga ca bugufi yagira agahindisha buriraza amarira atemba amatama yombi muri 94 Imana ikinga ukuboko wa RPF inkotanyi z'amarere ziratabara mu gihugu cyose zirabatesha inzira bwoba zirabahunga ihumure rirataha banze ku izina rizima niko guhosha ayo marorero mu gihugu hose havuze impundi mpaka zirangirana n'impuha ko bagira imirizo n'amatwi nk'inka ari ugupfobya ikiremwa muntu turibuka b'igicumbi cy'umuriho gaba turi inkumbi turibuka Habyarimana Sengabo na Rusengo bene Semurima bansize mu gahinda turibuka imfura zizinga zazimiye ariko amazina ntazimiye turibuka Simugomwa Pierre Munyabitare Yosefu Murangira Mose sariwe rubyogo turibuka Kanyangira wagiraga ineza itavangura Habyarimana Manuel Murangira Mose ariwe rubyogo imfubyi zanyu turabatashya mwatashye turi batoya ariko leta y'ubumwe ntiyadutereranye oya izo nzibutso zisukurwa ejo tutazirara tukayibagirwaho twavuye haragatsindwa twiyoberwaho twavuye tuvuze urwamu rwango rwarasanze kamere muntu indangagaciro yaraducitse ndi umunyarwanda itaba mu Rwanda n'ubutabera tutaturanga none urumuri rwaratse icuraburindi ryaracitse ntiyagicumbeka amacakubiri aho kuducuza ubu turacundagira inka yakwiriye abanyarwanda urwa gasabo ubu rurasurwa ibuka yabonye ari byo dukwiye SNLG n'ibyo ishaka
ubumwe n'ubwiyunge burasakamba buduturanye tudatanye dutizanya ibyo dutunze dusura nuko bukeye dusangira ibyo duhinga nta wugiseka ngo aserera hekenyamenyu umujinya umwicacu w'imigambi yo guca ibintu acishiriza amacakubiri uwabitetembye ntibimuhira ariko atari ibyacitse mbaye umututsi ngatuza ngatunga ngatanga ngabira abandi ko ariko byahoze mbere y'umwaduko w'abakoloni batarazana umuco wabo ngo bawicishe umuco w'u Rwanda barwandagaze burundu rugere ku ndunduro yo kurwana ese nibyo nari nkwiye kuzira kandi nzirikana abo tubana ese iyo ndangagaciro tureke icike kuri leta y'ubumwe bwacu uwo muco mwiza ntugacike iwacu ngo nshirirwe amacumu ntaracumuye nshishwe ubusame nsamirwe hejuru ntarahemutse ahubwo duce burundu uwo muco ushaje washegesha igihugu cyacu ukizengurutse amatongo n'abapfakazi n'impfubyi ariko ahuze ngo biracitse nimutabare baraduteye dututube kerembe ncumbukure nci y'umucyamo mfite imisambi n'amasahane n'amasafuriya ku mutwe wanjye nta n'ikiri munsi ukumva nserezwa n'isarinsa wo ntazi ndi mu nkambi ntacyo ndi buryo ndyamirwa mu bigunda ndara ndeba ntasinzira ndi mu ngunzu zo mu mashyamba ntunze abana ntarabyara nta muryango ntagira iwacu narabyawe n'abo ntazi none ntidushenge twishimisha mu mvuri dushengura imitima ababiteye baratashye ari leta mbi yabiteye jenoside ntikwiriye gusubira reka nihanganisha abarokotse ihangano utazatakira utakumva imvugo yabo ari ugupfobya iyo mu mahanga ntibitaye ku barutuye uyu mutuzo warabatoza ituze ryacu ntibarishaka ihangane ntiwigunge intore ntiganya we guhogo ruhabwe buhogo iyi leta iha amata abana ntikunda amata mabyimbye amata meza agira gitanga ihangane utazabura ubwenge abana bawe nibajye kwiga warabonye ibyiza byo kubujijuka ihangane usenge imana usange yesu umutima utuze we guteka ngo bishirire ushirira mu nda ari agahinda ngo uhangayike guhorote mbivuze byose nabatinza nsubikiye ahangaha nibiba ngombwa nzasubira nsubukure mbihamye ukunzi murakoze umuvugo witwa inshingano zo gushaka niba ushaka gushaka ubikunze bwira umuranga ashaka uwo ushaka muzashobokana uramenye utazashaka wishakira imari umushahara washakaga washira ugashavuzwa no kumubonaho inenge ukamwanga akamwara urukundo dushaka si nk'urwo urukuru rukuye ni nk'uru mureba mu rwumve ni rwiza umusore ati mbonye umwari utari umwana mbonye umwari utamwajije uwo mukunze n'umugeni ntiyagerageza uwo mukoye no kukagege yatereka amata amatama yaratengerana niyo ngenda ndenda ndenga ndoro uko ateye ateretse amaso n'umugatimbanjye mbona atuje ntajya atinya kuko ajijutse akaba yarize yizeye ubumenyi cyane dore ko abunganya n'abahungu yakuze neza ntaho mwaye nabonye ukuri no kubaha kwe ngira urukundo ntera ubwuzu bwo kuzuzanya akanama ko kurushinga nshimishwa no kumushaka nshoka iwabo kubimubwira ansubiza neza ndanezerwa niko gupanga ashora byinshi nshishikajwe no kumutunga ngo tuzatubukirwe n'imitungo umukobwa ati nanjye maze kubyumva nishimiye iyo migambi wagize umbonye nimbona waje no mu miryango batabishaka na masenge naserera ngo nta gushaka n'abavandimwe bakabyanga nge nzabiserura mbivuga imvaho ari imvano yo kugukunda nzagusekera ngo usasire ngo usasi usegure utemba hashashe isema ishema nzaguhesha rizashengura abadashishoza bajya gushaka bamwe bapfa gutorera batitonze ngo bitegereze abameze nkatwe erega ibyo washoye nzashaka mbikwishimisha ntaho nguhishe nkwihe wese mvune wavunitse nzikwibagize ushaka inkwano ngo nkuri iwacu tujye gutunga dutubutindi se umukobwa ati mwana wanjye simvuguruza ibyo numvise simbebe izo mvugo zanyu iha agaciro ure k'ubucucu nimbona inkwano nzagutanga nkureke ugende nturi ipfizi ntezemo imari se w'umuhungu ati icyo nashakaga ni ukwemera inkwano ushaka ejo nzazizana maze mutwara uwo mukazana naramukunze afite uburanga umukobwa ati naragukunze icyo naguciye umusore udasobetse imitsi ntukuze cyane uhorana itoto iyo umwanya iyo shinya yawe neza benshi ntunashinyagurira abashaje neza ushoye ntizirumanga zikamwa menshi kuri dayari barazirata nzagusiga amavuta
kuri dayari barazirata amata yaza leta neza nzagusiga amavuta yazo naragukunze no ku rukiko ndabisinyiye kwa pasiteri nambaye impeta w'udutana niko nasezeranye mbabwire ko no mu byago ntazabyanga inkwano yanjye kuko ababyeyi bayibonye ababyeyi bawe nzabubaha na bene wanyu nzabaha intebe maze nterekenya bitabo sinzamwaza mama wambyaye uri imfura rwose ntuneguriza izuru abafite intenge twahuye duhwanye imana ishimwe yo yaduhuje ngo niduhinga uho nikembo byinshi kuko mu myuga ntawe utazi umusore ati bizakunda ntura kandi ntende kuntera intimba nterwa ubwuzu n'intege zawe wararibonye niko nabonye mbona dukwiranye ndagushaka sinshidikanya ko udashaka ko turushinga niko gutegura ubukwe bukwiye ngo menyeshe abanyamuryango nariyirije mbona umurango utarangara umugore mwiza umuhabwa n'uwiteka niyo atetse ntashiriza ngo binukire abahaciye umugore mwiza umuhabwa n'uwiteka umusizi w'inganzo Gakwavu Gaspar. MTN mushinga mwiza ntushidikanye ko ngushima nshishikaye mbishaka nshaka kumenyesha ko washeshe ubukene wacu icura burindi warariciye igicuku kino ntibujya bwira horahaka urumuri rwawe oya navuze ibindi ariko ndambiwe guhishira ibivuye mu kanwa kanjye igihe nabibikiye ndagishoje mbigira ubwiru ntawe heza wahuruje amahanga uhuza ibihugu haza abakozi ubukwe nabonye ntibwataha batahaza iyo bitakuma batera ubwuza babitekereza amatelefone akagurwa cyane mu kimbo cyo kuyahombya MTN reka ngutotera abagutinya batinyuke kutagutunga n'uguhomba n'ukunyagwa zihagahera ariko n'igihe abakozi wawe warabatoje baragutaka uteye neza ubwuzu bwanjye bwanze kureka ko impano yanjye yahishirira ishema ryawe niko guhanga umuvugo nk'uyu wo guhimbaza uko nakubonye dore kutera neza nabo utazi nkanzwe njye w'ubukwibwiye ntutonesha ngo ubaze amoko n'inkomoko ukorera bose icyo uba ushaka ni amakashi icyo udashaka ni igihombo uhora uyashaka udashuka abantu duhorana icyizere iyo tubashaka mukadusanganiza urugwiro nimujajaba ngo mujijishe mushaka umujinyi mujandiro nturangwaho muhereye haho nkahora impundu impande zose dore ko mutwakiriza umudiho ntimudindize iterambere itumanaho ryaraje turatabara iminara yawe inungaraye maninga inezeza abanga inenge yuko udashaka inshuti bashaka ikantarange ntimuhasiba bamenye ibyaho bitabagoye uko nakubonye birandenze ndoruko uteye uri insakaza bumenyi cyane utera ubwenge abatarize waduhaye ubuhanga ntitugihomba waraduhuje ntiwadutanya ngo ubumwe bwacu butatane rudatetereza abatelefona rutirata ko ufite amesha ufite ishingiro ry'ubushobozi ishema ry'u Rwanda ukwiye gushengererwa na bose MTN sinshidikanya ibigwi byawe nzakurata nagutoneshe ntere intimba abatagutunze ntere ubwega mbwira abantu ngo abatakuzi bamenye ibyawe uzabishima maze ushimangire imvugo yanjye ko yakwifuza guhora ibivuga ibyawe niko nabaye n'ibitari ibi ndabimenyeye niko mbigenze mfite uburambe MTN si ukogeza ngo ndahimba mpimbarwa hari impamvu si ugushyashyenga ibi byo gushyenga si ugushyaringa ibi byo kubeshya impano yanjye impata guhanga singutaka uko udateye singutotera kwirara uri ubukombe bukora neza imikorere yawe ifite imvano ivugwa na bose ruti ijana n'ijana ryacu ntiwifuza kutaritwaro usheshe akanguhe urashishoza uri umuterankunga utuma tubana tugasabana ntawe usebye indwi ngo dusizore dusebye ibyiza washyize iwacu nterwa impungenge n'impuhwe zawe impaka ntizirangwaho muhereye hahora impundu impande zose ruti dukundira ubwitange rutitangira itama mu gutuvura amatelefoni sinakubwiye njye ndagutunze nterwa ituzi iyo telefona ntera yesi uri rudatetereza ikoranabuhanga mu ruhando mpuzamahanga uba ku isonga mu b'imbere imbere y'inganzo igametse i Rwanda urwa Gasabo ruragushima icyo nagukundira wanga injagajage mu ijambo rutajenjekera abajura warabajujubije baramwara umwaku wabo ni mobile money aho tugiye turagusanga ukadusanganiza urugwiro n'ibisubizo mbese ibonero ry'abashaka bisabane soko abahanzi bavomeraho ubuhanga uri insakaza biganiro uri insezerera abasabizi igisubizo cy'abagusanga uri shebuja w'imishinga niko mbishoje
naragushimye niko gushimangira imvugo yanjye umusezi Gakwavu Gaspar. Ifandwa TV, Factory Wandwamagana TV.